Mubiganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe nigira iherezo. Uri mwiza, imbabazi zawe zihoraho, ubyita neza, urukundo nirwo rukuranga. Uzuye wambe urukundo, kandi ineza yawe n'imbabazi ntibikuranga. Imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Ikindi gitondo cy'umugisha, ikindi gitondo tubonye, kandi n'ikindi gitondo dushima mu data, kuko ari umutunzi w'imbabazi, kandi urukundo rwe n'ukujya neza kwe bikwiye kuba kuri twe iki gitondo. Izina ry'Imana ndabwo icyubahiro. Neza yawe nigira iherezo, mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe nigira iherezo. Ninde utavuga kugira neza kwawe, kuko umunsi ku munsi ugira neza, ukaduhaza ubuntu bwawe busaga. Ushimye Mana, ushimye. Ninde utavuga kugira neza kwawe, kuko umunsi ku munsi ugira neza, ukaduhaza ubuntu bwawe busaga. Ushimye Mana, ushimye. Urukundo rwa Kristo ni rwo tubeshejeho, urukundo rwawe niho tuzatura, urukundo rwawe tuzibera. Haleluya, kandi turi amahoro, turaneze. Haleluya, zibera mu rukundo rwawe niho hari amahoro. Data yuzuye ibambe, yuzuye urukundo n'imbabazi, kandi data yuzuye ubuntu bwose, n'impuhwe no kugira neza kwe. Iki ni ikindi gitondo cy'umugisha, kandi gitondo kidasanzwe. Ni igitondo data yaturemeye kugira ngo tukishimiremo, kandi ni igitondo cy'umunezero. Shuti uzindutse muri iki gitondo ngo dusengane, Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza. Akira kugira neza kw'Imana mu mibereho yawe, wakira ubuzima bwose mu kubaho kwawe, kandi urukundo rw'Imana n'imbabazi zayo bibe kuri wowe ndetse n'abawe, abo ukunda n'inshuti zawe. Ineza y'Imana ibe muri gahunda zawe zose, muri business ukora, ndetse mu mipango yawe yose n'ibyo upanga kugeraho. Data gushigikire, kandi ubuntu bw'Imana bugwire kuri wowe.
uyu nundi mwanya udasanzwe kandi numwanya w'ibyishimo kuko dufite amashimwe mu mitima y'Imana yakoze data yagize neza ko yongeye kutwongera umunsi wo kubaho tukaba turi amahoro wowe wazindutse ngo dusengane ndasaba umugisha w'Imana ku buzima bwawe ndasaba uburinzi bw'Imana ku buzima bwawe ndasaba ineza y'Imana ku buzima bwawe ndiginga data ngo abane nawe data nyiringabo kandi Imana igira neza umutunzi imbabazi niyo so iwe murinzi wawe ni ukubeshaho ni ukugaburira ni ukwambika ni ugutunga ni ukurinda ni ugukuza ni uguteza intambwe ni ukuvana ku rwego rumwe kakugeza ku rundi rwego mutima wawe unezererwe data kuko yakoze ibikomeye ku buzima bwawe na n'uyu munsi tukaba tumushimira ineza yakoze kuri wowe iki ni igitondo kidasanzwe ni igitondo cy'umunezero ni igitondo cy'ibyishimo kandi ni igitondo data turemeye kugira ngo tukinezererwemo nyimira tuze gufata umwanya wo gusenga shuti yanjye sinzi aho uri sinzi aho uherereye sinzi uko wabyutse sinzi nuko wagiye kuryama gusa icyonzi icyo ni kimwe nubwo ibintu byose ubigerageza bikanga uyu munsi data yiteguye kukugirira neza kandi uyu munsi data yiteguye kugutegera ukuboko ngohe umutima wawe ahaza umutima wawe ibyifuzo ufite kandi nzi neza ko data hari ibyo ari bugukoreshe muri iki gitondo nawe ugahari ibyo uri bwature kandi bigakunda nyemerera rero tuze gufata akanya tuzamura icyubahiro cy'Imana tubanze gushima data tumubwire ngo data warakoze wagize neza kukura umwami wagize neza kukura umwami none iki gitondo turi amahoro tutabikesha ikindi tubikesha ubuntu bwawe no kugira neza kwawe data yakoze ibikomeye ku buzima bwawe data yakoze imirimo ihambaye ku buzima bwawe data yakoze iby'agaciro ku buzima bwawe ese uri kunyumva shuti yanjye uri kunyumva waramutse ute shuti yanjye mfite ibyishimo muri iki gitondo kuko ngufite kubera iki data avuga amagambo akomeye avuga ngo abanjye ndabazi nabo baranzi ubwo bivuze ngo nabo baraziranye n'umugisha kuba ngufite n'umugisha kuba uhari kandi n'umugisha kuba mpari ku bwawe izina ry'Imana rihabwa icyubahiro data yakoze ibikomeye ku buzima bwawe data yakoze ibikomeye ku buzima bwanjye ayo mashimwe yose tugiye kuyakusanyiriza hamwe tubwire Imana ngo warakoze kandi imitima yacu iranezerewe ku bwawe ineza y'Imana ibe ku buzima bwawe n'abawe mu biganza byawe hava n'ibyiza gusa ineza yawe nigiriherezo ineza y'Imana nigiriherezo data iki ni ikindi gitondo cy'umugisha kandi ni ikindi gitondo kidasanzwe twongeye kwisanga turi amahoro data suko twakoze imirimo myiza ngo ibe yarabaye impamvu yo kuba turi amahoro suko twakoze ibikwiriye kugira ngo bibe ikiguzi cy'ibyo duhagaze mu munsi nk'ibisubizo kuko uyu munsi turi mu bisubizo kuko turi amahoro kandi turi bazima mu isi duhagazemo dutuyemo tugendamwo ducumbitsemo buri munsi umuntu wese ahura n'ibimuriza umuntu wese ahura n'ibimubabaza umuntu wese ahura n'ibimugora ariko imbabazi zawe ubuntu bwawe urukundo rwawe kugira neza kwawe nibyo byakomeje kubana n'ubwoko bwawe byabanye n'abahungu bawe n'abakobwa kugira ngo uyu munsi
bavuga imini ikomeye kandi ihambaye wakoze ku buzima bwabo. Uri mwiza, imbabazi zawe zihora. Twabonye imbabazi zawe, twabonye urukundo rwawe, twabonye kugira neza kwawe, twabikesha iki? Ikindi twakoze. Data mwisi aho tuba buri munsi, tugerageza kuvuga ngo turashimye, ariko mu kanya nk'ako guhumbya bamwe na bamwe babibagiwe amashimwe, batangiye kwiheba, batangiye kwiganyira, batangiye kurira iby'ejo, batangiye guhangayikira iby'ejo, kandi n'iby'uyu munsi bari mu bishima, batazi uko byakozwe, batazi uko byagenze. Data nyir'impuhwe kandi nyir'ibambe, iki ni gitondo umuntu wese mu mutima wazindutse avuga ati mbonye neza y'Imana. Kubera iki? Ejo ntibyari gukunda, ariko kuko Data yahabaye byarakunze. Umunsi sinzi ko byari gukunda, sinzi ko nari kuramuka, ariko kubwi neza y'Imana naramutse. Munyumvire ko bwakeye, mundebere ko bwakeye, cyangwa se abandi babuze ibitotsi, hari abaraye bicaye mitima yabo ntigeze igoheka na gatoya, kubera ko bafite byinshi bitabakundira kuvuga, bitabakundira gusinzira, bitabemerera kuba bari amahoro. Barara bicaye, bamaze iminsi barara bicaye. Uyu mubyeyi uri kunyumva ntaheruka gusinzira, maze iminsi arara yicaye. Uyu mugabo uri kunyumva ntaherutse gusinzira, maze iminsi arara yicaye. Mukobwa arara yicaye. Kubera iki? Amasaha ageze yo kuryama, bandi bagiye kuruhuka. We ababonye umwanya wo gutekereza no kwitekerezaho, nibyo koko yarakomeretse, mutima we wuzuye ibikomere, mutima we wuzuye agahinda. Data mu izina rya Yesu, muri iki gitondo ndakwereka uyu mutima, mutima ubabaye, mutima utishimye, mutima wuzuye agahinda, mutima wuzuye amaganya, muri iki gitondo Data nyiringabo ndakwinginze ngo mureba n'amaso y'imbabazi. Ubwo twe twaryamye tugasinzira, ubwo twe twaryamye tukaruhuka, ngira ngo ubu tugiye gusenga dushima, we nibwo abonye akanya ko gusinzira. Nabyo by'akanya gato bya nyirarureshwa, kubera ko umubiri wananiwe warushye, ariko ibitekerezo yari afite ntibyamukundiye gusinzira. Data wuzuye imbabazi, wuzuye urukundo n'impuhwe, nyemerera muri iki gitondo umve gusenga kwacu tuzindutse kandi twibatuye. Avami tiza gusa ineza yawe nigirire Yesu. Nindutavuga, ese nindutavuga ineza yawe, nindutavuga urukundo rwawe, nindutavuga kugira neza kwawe. Umunsi ku munsi twabonye kugira neza kwawe, umunsi ku munsi twabonye imbabazi zawe. Niyo mpamvu uyu mubyeyi uri kunyumva arayicaye, niyo mpamvu uyu mukobwa uri kunyumva arayicaye, cyangwa se uyu mugabo. Data nawe afite amashimwe, ariko ndamusengeye muri iki gitondo umureba n'amaso y'imbabazi. Afite keredi yamubanye impamvu yo kudasinzira, afite umugabo yakunze cyangwa umugore yakunze ariko amubereye mubi nkuko atabyifuje, nkuko atigeze abyizera, kandi yamurwaniye ishyaka, ariko yanze guhagarara ku ishyaka yamurwaniye ngo arinde ijambo yavuze, arinde urukundo yamuhaye. None bituma ararira, yabuze ibitotsi. Bandi basinziye baguwe neza, nanjye ndimo tukangutse turi amahoro, ariko ndifuza ko muri iki gitondo iyo mitima yose uyumvira kuri Data mwiza, uyireba kuri Data, ukamenya iby'iyo mitima ikeneye. Erega afite amadeni menshi, afite inzu adaheruka kwishyura kandi nyir'inzu aramwishyuza, none ntago asinzira, ntago ameze nka runaka warisinzirira. Uyu we gusinzira byanze kubera amadeni, uyu we gusinzira byanze kubera ko business iri kurohama, uyu we gusinzira byanze kubera inkono arara ryarara kubitwa,
uyu we gusinzira byamunaniye kubera uruhangayiko rw'ubuzima yahagazemo muri iyi minsi cyangwa se yaburaya buri bitotsi ubu nibwo atangiye kubona gatotsi bukeye kandi bagiye kujya mu kazi uyu ni umuzamu yaraye mu kazi yaraye ku izamu yaracunze umutekano w'ibintu by'abandi batitaye ko yariye batitaye ko ananiwe ahubwo bazamuhemba make atamwica kandi ntamukize ariko nabyo arabishimira Imana ko yabonye ako kazi hari n'abandi bakabuzi erega ibi byose tubivuga ngo dukusanye amashimwe y'imirimo wakoze ku muntu wese ni umukobwa ari haranyumva amaze igihe kinini adasinzira yitekerezaho ni ifubyi nafite ababyeyi abakwa mukuru we abakwa nyirasenge abakwa nyina wawo abakwa nyirarume bamugize nk'umukozi ari haritekereza hakiburira icyerekezo kwiga byarakunze cyangwa byaranze nawe n'icyerekezo cy'ubuzima cyangwa se byaranze byose afata umwanzuro wo kujya gukora mu rugo uyu munsi arareba amafaranga akayegeranya akabona nta kintu kiri kuvamo turasengana muri iki gitondo kuko nzi neza ko ijwi ryawe ryongorera ryajya mu mutima we rikamwongorera rikamubwira ngo humura mwana wanjye ndi kumwe nawe sinakwirengagije sinagutaye nubwo uri guca mu bihona bigukomereye nubwo uri guca mu bintu bimeze nk'aho uri guca mu muriro waka nubwo umeze nk'uri guca mu isuri y'amazi menshi agutembana ariko humura ngufashe ukuboko mwana wanjye humura sinzakurekura humura sinzakureka uzakomeza kuba umukobwa wanjye iryo jwi rirakongorera iryo jwi riri mu mutima wa mugabo we ntuheruka gusinzira uribaza uko abana babayeho kandi uribaza uko umugore abayeho kandi no kwishyura inzu ni ikibazo ndetse no kubona icyo bagaburira ni ikibazo nawe umutima uguhagazemo nta byiringiro by'ahari buze kuko umutima uguhagazemo ari kumva ijwi rikongorera bugufi bwawe yakubwira ngo humura mwana wanjye ndi kumwe nawe humura mwana wanjye sinakuretse humura mwana wanjye sinagutaye ndi bugufi bwawe utegeye amaboko nkuramburiye ikiganza uyu munsi ndagira icyo nkora kubikubangamiye n'ibikugora n'ibikuvuna mu izina rya Yesu Kristo yazindutse ngo dusenge yazindutse ngo dusengane tavuga kugira neza kwawe ariko twe turavuga kugira neza kwawe erega nawe yavuga ineza yawe erega nawe yavuga kugira neza kwawe twabonye udukorera ibikomeye twabonye udukorera imirimo ihambaye twabonye utugirira neza twabonye ibyo wakoze ineza yawe twarayibonye data iki gitondo tuzindutse dusenga nuko nzi ko hari umuntu umwe cyangwa babiri uri buze gukorera nuko nzi ko batatu bane uri buze kubakorera nuko nzi ko uyu mama muri kunyumva umubyeyi uri kunyumva nzagahinda kawo yagira ngo sinka nzagahinda kawo ufite mwuka wera arimo arabona agahinda ufite mwuka wera aratunga agatoki ku gahinda kawo arabiza kuryama arabiza kuwirirwa arabiza ubuzima ubayemo arabiza imibereho yawe ariko uvuga kuvugana nawe humura mwana wanjye humura humura kuko muri njye harimo imbabazi muri njye harimo urukundo nagukunze kera utaraba urusoro mu nda ya nyoko naragukunze taravuka ndakurema ubaho uravuka urakura ninge wakureze nasanze wigaragura mu ivata nta numwe wakugira imbabazi ntago nakunyuzeho ntago nigeze nkunyuraho ahubwo
ntago nagusizaho narahageze ndagufata nkuramize kuboko kwanjye kw'iburyo ntago nigeze nkunyura ngo nkusige humura mwana wanjye turi kumwe humura mwana wanjye ndakuzi nzagendana nawe nzagumana nawe nzagufata ukuboko ntuzanyeganyiza ntuzanyeganyizwa n'umuyaga wari wose kabone nubwo uri guca mu bihe bikomeye uragenda gucishuro bagucunaguza urazinduka guhingira abandi ucishuro urazinduka kujya gukorera abandi nta kibazo niba ufite ubuzima ukabasha kubakorera data arakuzi data zakubeshaho data zagutunga data zakugaburira kabone nubwo abagukikije batabyumva kabone nubwo abo mugenda n'abatabibona benshi hari ubwo bakubaza ngo Imana usenga niyihe hari ubwo wagaruka ukajya gusenga mugabo akakubwira ati aho wasengeye imyaka ibaye 12 twabuze umwana byihorere tujye kubaza abakuru ngo n'umujyane mu bapfumu tujye gushaka umuti ariko mubwire ngo nta mwana wo mu bapfumu nkeneye nta rubyara rwo kwa Nyabingi nkeneye nta rubyara rwo kwa Daimoni nkeneye nkeneye umugisha Imana izaha izashyira muri njye naho itabikora kandi izahora ari Imana ku buzima bwanjye azahora ari data wanjye naho bagutuka naho bakujoga ndabizi kutabyara Imana niyitanga umugisha w'urubyaro twakugirira imbabazi rwose tugumva bishobotse twaguha umwana ariko ntago tubishoboye data ni ubasha kuguha umugisha w'urubyaro haleluya haleluya ndabizi kubabaye ndabizi kugowe kwa sokwe wakwisa amazina kwa nyoko ubukwe wakwisa amazina baramukazi bawe bakwisa amazina umuryango washatsemo bakwisa amazina bashatsi kubera ko bavuga ko waje kurumbya umuryango none wowe uriyanze wowe ntiwikunze bumva ko atari ukeneye gukikira ntibashobora kumenya impamvu yabyo bihorere akibazo kandi singonga kusubizanya nabo erega ndabizi kuri kunyumva ijwi ry'Imana riravugana naye muri iki gitondo hari abamaze imyaka ingahe barabyara 17 barabyara 20 barabyara 24 barabyara 5 barabyara wowe uyu maze si ikibazo imbere y'Imana ndagira ngo nkubwire ngo hari umunsi uzakikira umunsi uzavuga ngo cyagiye mu gitondo nasenganye na runaka yumva umwuka w'Imana uvugana nawe arawumvira nshuti yanjye hari umunsi tuzakikira umwana mu maboko yacu hari umunsi tuzaterura umwana mu biganza tugashima tukavuga imirimo ihambaye ndabizi wowe uri kurira umwuka w'Imana ari kukureba aho uri kurira mu buriri bwawe aho uri murarira mu buriri bwawe umwuka w'Imana arakureba kandi umwuka w'Imana arakuzi abizi neza nubwo ubona bikomeye nubwo uri kugambirira ibyo wigambirira ibyo uri kugambirira bwira Imana ngo ndigamburuje ahubwo ntegereje gukikira umwana ntegereje kwakira umwana ntegereje umwana w'umugisha sinongera kugambirira ikibi buri iki gitondo ndabizi nawe uri kunyumva ugiye kwiyahura muririmbye yaravuze ngo Imana y'ukuri komeza kunyobora urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka ravuga ngo mwami kubona gufite bintera ubwoba ndetse bintera namaganya kandi byangiza no mu rupfu wowe uri kugambirira kwiyahura jisho ry'Imana rirakureba jisho ry'Imana ari kuri wowe jisho ry'Imana riri kumwe nawe jisho ry'Imana rirakureba gutwi kw'Imana kurakumva nyemerera muri iki gitondo ugamburuze iyo migambi mibi uri kugambirira kuko Yesu ni wowe yameneye amaraso uyu munsi upfuye wapfurimbutse ntiwabona ubugingo kandi ibyo waba uhunze mu isi n'ubundi ntiwabubihunze ugiye kubyikiza
kuko nubundi wa ugiye habi ugiye kubikirwa umubabaro mu ruho nubundi ariko hindukira gato wumvirijwe imbere yo kugenda erega wafata umwanzuro kwiyahura na mahitamo yawe kubera ku buzima bukuguye wafata umwanzuro kujya kwiyahura kubera kubonye nta kundi wabigira usibye kwiyahura ariko banzu nyumveho gato Yesu yemeye kujya ku musaraba igorigota yemera guterwa imisumari baramubamba ha yemera gutukwa arasuzugurwa kandi ari umwami aba abo yaremye ni jambo rye nibo bamubambye ariko aremera baramubamba arabacungura nawe aragucungura yakumeneye amaraso igiciro cyinshi muri iki gitondo arakumva muri iki gitondo agutegeye ibiganza muri iki gitondo arakubwira ngo humura mwana wanjye ndacyagukunda muri iki gitondo ntakwemerera kujya kwiyahura kabone nubwo wariza amarira menshi kabone nubwo watakiye abantu ntibakumve kabone nubwo abavandimwe batigeze bakumva kabone nubwo ababyeyi bawe bakuretse kabone nubwo witwa igicibwa kabone nubwo ubona ibyaha byakwishe kabone nubwo ubona inzoga zigiye kuzagutsinda ku gasi kabone nubwo ubona wabaye umusinzi abantu bakwinubye kabone nubwo wagiye mu biyobyabwenge abantu bakuretse miryango yarakuretse kabone nubwo wagiye gucuruza umubiri w'abantu bose bakakuzira bakakuvaho kabone nubwo umugabo wahaye urukundo yakwanze ariko Yesu agufitiye imbabazi aravuga ngo humura mwana wanjye muri iki gitondo ndakure kandi ndakumva sinshaka kubona untera umugongo nubwo uri guca muri ibyo bihe bikomeye ariko mwana wanjye ndakumva mwana wanjye ndakureba mwana wanjye ndakubona erega nago data kutugirira neza bisaba ko twikebagura ngo twirize iminsi myinshi twicisha inzara tugombe gupfa benshi bagiye kugwa mu butayu ngo bari gushaka Imana benshi bagiye kugwa mu butayu ngo bagiye kugwa imbere y'Imana kandi bameze nk'abari gusenga biyahura ariko nyumviriza gato mwana wanjye umva gato ijambo uko rivugana nawe umva gato imbabazi Imana igufitiye umva gato y'urukundo Imana igufitiye wakajya mu bwo butayo gusenga ubwira data ngo aho wankuye ndagushimye aho ngejeje na amashimwe ejo nafashe umwanya wo kwitekerezaho nanjye reka nkubwire ikintu kimwe nafashe akanya ko kwitekerezaho munsi w'ejo nanjye nitekerejeho ndangije mbwira Imana ngo naho nagenda uyu munsi nta rubanza nagenda ngufiteho ntago nagenda mvuga kundi mideni kuko nabonye neza yawe kuko nabonye urukundo rwawe mwisi ninde wari kudukunda mwisi ukoze ibintu byiza barakwitirira bifuza ko wa musaza wabo bifuza ko wa mushiki wabo hari ubwo baza bakoma mu mashingo mayisani ibyo wifuje igihe kinini ukumva umubyeyi yarabivuze ngo muhungu wanjye nyamara akabivuga kubera amarangamutima y'ibyo abonye ukoze ariko ejo wamukenera ntumubone ariko nabwo Isiraheli itakumenya nubwo Aburahamu atakumenya nubwo igihugu kitakumenya nubwo umuryango utakumenya ariko so arakuzi ariko data arakuzi data arakuzi niki twari gukorera abantu ngo bishime banezererwe imitima ntacyo abantu bo muri iminsi abantu tubana nabo muri iminsi batakubonamo ibifite imbaraga batakubonamo amafaranga batakubonamo icyubahiro batakubonamo kuri hiti hanze nago bashobora kukwiyitirira nibyo wabasaba ntibabyemera naho babyemera bari kujijisha ese ninde wamenye ikizavamo umwana mutoya
hanyuma ubundi akamugirira ibambe akamugirira imbabazi nawe n'abakureze barakujugunye n'abakubyaye barakujugunye ntibakwemera ntibabone ikizava muri wowe wabaye mu ruzerera igihe kinini myaka ikubanye myinshi uzerera ntufite aho wakwerekeza ntufite uburuhukiro ariko mbere ibi byose nyemerera ntago nzi niba uryamye inshuti yanjye ntago mbizi niba wicaye inshuti yanjye ntago mbizi niba uhagaze uri kugendagenda mu nzu yawe cyangwa aho ucumbitse cyangwa aho uri mu kazi cyangwa aho uri kunyumva ufite akaradiyo cyangwa wambaye ekuteri muri iki gitondo ntago mbizi ntago nzi ahantu uri ariko turazindutse njyewe nawe narabikubwiye ndakubwira ngo iyo nsengana nawe nuko mba nzi neza ikibazo ufite ariko icyo kibazo ufite hari n'undi ugifite niba mbyutse mu gitondo n'umusaraba wanjye nawe ndagufata ikiganza tugende turi gusengana njyewe nawe tugende tudiringana ikibazo ufite ntago njyewe ndi kugusengera hano ahubwo ndi gusengana nawe ndi kugendana nawe muri iki gitondo narabikubwiye no mu gihe cyashize iyo uri mu kibazo wenyine iyo uri gusenga wenyine ni nk'uhagurutse hano mu mujyi agiye Nyabugogo wenyine n'amaguru aragenda yahura yanasitara mu nzira akabura umubwira ngo pole aragenda akagenda arangaguza amaso areba hirya no hino agenda afite ibitekerezo byinshi hari igihe bimugora no kugerayo ariko yabonye mwene se akamufata mu kiganza bagenda baganira iby'urugendo bashiduka bagezeyo iyo asita yaramubwira ngo pole amuhuhiraho nguko uko umuntu agenda mu kigeragezo iyo ufite mwene se umufata no kuboko mugasengana birakorohera biragufasha ntago nzi kuhagaze nonaha ntago nzi pozisiyo urimo ariko nyemerera ubwire Imana ngo nibutse wa munsi nari ngiye gupfa nibutse wa munsi isi yose yari mvuye wanteye umugongo nibutse wa munsi nari hagati y'amenyo ya rubamba nibutse wa munsi nagombaga gupfa ntabasha kuhava nibutse wa munsi urupfu rwari rungeze ku gikanu nta n'umwe washiraga karurutega nta n'umwe nanjye ndabyibutse baramfashe bagiye kunyica nanjye ndabyibutse nibutse ko bari bagiye kunyica uyu munsi ntago mba nkiriho ntago uri kunyumva hano uri kumva abandi uyu munsi uri kunyumva kubera ko uwo munsi Imana yandengeye sinzi uko yabigenje nahumuye amaso nta n'umwe nkibona nawe nahumirije niteguye gupfa wasanga nawe ariko byagenze uwo munsi wasanga ariko byagenze ariko data yaguhagazeho hari umunsi wageze njya kurya itaka ibiryo nabibuze wasanga uwo munsi nawe kugereyeho muri iki gitondo data arakumvira yakugirira ibambe hari umunsi wageze nibaza niba nabona umuntu wankunda tugafatanya ubuzima busigaye mbona bitapfa kunkundira kuko nabonaga ntari mwene nde kuko nabonaga ntava kwande kuko nabonaga ntazwi no kwande ariko umunsi umwe bibaye nanjye numva ikiniga kiramfashe mbwira Imana ngo sinarinzi ko byaha Imana inkorera ubukwe ntari mbizi wasanga nawe uyu munsi uri mu icyo gihe wasanga nawe uyu munsi uri kunyumva uri muri icyo gihe ariko wibuke ibyatambutse cyagiye byarakunze cyagiye kurya byari byanze ariko uyu munsi wariye cyagiye wibaza uko byagenda ariko uyu munsi wenda iyo nzu bagiye kuteza cyamunara wabashije no kuyubaka n'icyo kibanza urakigura hari abandi bitigeze bikunda kandi bagerageje
wasanga ubwo ubushomeri bukujahaje, wasanga hari abandi bari gusohoka mu kazi, wasanga nawe uri kwinjira mu kazi kugira ngo nawe ubeho, wasanga hari umunsi wasohotse mu kazi, uwo munsi abandi bakinjira kugira ngo barye. Ese ninde uri kunyumva muri iki gitondo ngo afatanye nanjye kuvuga imirimo y'Imana, twibuka imirimo y'Imana? Ubwo ubona ukikiye umwana, hari uwo twabonye hariya umaze imyaka 12 wabuze urubyaro, n'ishimwe ryo kubwira Imana. Ubwo ubona ubaye mu bwo buzima bwo gushakisha upfundikanya byanze, hari undi mubyeyi uri kwirukanka hari Nyabugogo n'ahandi, afite abana 4 cyangwa 3 cyangwa 7, nyamara nta n'umwe azise, nta ubuhuje se n'undi, byaramucanze yabaye nk'umusazi. Ariko we uri aho ngaho byakunze, ariko nawe Imana iramuzi, nawe Imana iramureba, kandi ijwi ry'Imana rirambwira ngo nawe iragukunda. None uyu mwana wavutse gutya wazakurira kwande? Yavutse atazi papa we, ntazi se, uwo yita umuvandimwe ntibahuje se, uwababyaye nawe arabwira ngo mwirwaneho nanjye nirwanyeho, kandi koko nibyo yirwanyeho. None uyu mwana wazaba hate? Wowe uri kunyumva muri iki gitondo, ubuzima ubayemo ntibyagutera gushima. Uyu mubyeyi uri kunyumva arya ari uko yikoreye agataro avunitse cyangwa avuye gushishuro, nta turasa kigira ku mubiri, ariko wowe byakunze byagutera gushima muri iki gitondo. Uyu nawe arashaje, yasaziye mu nka z'abandi, we ntabasha kwigurira niye. Ariko nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo data ari bugufi bwawe, kandi ijwi ry'Imana riravugana nawe, rirakongorera mu mutima ngo humura mwana wanjye. Ibyo uvuga byose ndabizi kandi ndabyumva, ukubayeho kose ndabireba kandi ndabizi. Humura mwana wanjye. Hari umugoro umwe wakubereye amateka, hari igitondo kimwe cyabaye amateka ku buzima bwawe. Erega hari n'ababyeyi bareze abana barabahindukanye. Uyu munsi umubyeyi afite agahinda n'umubabaro, arenda gupfa yishwe n'agahinda nk'aho atabyaye kandi yarabyaye. Nta kosa na rimwe mama wawe yakora, nta kosa na rimwe papa wawe yakora ngo ure kumubabarira, ntago bibaho. Nanjye nubwo data yashatse kunyica ndi uruhinja, iyo ngira umugisha nkamubona nari kumubwira nti narakubabariye, kuko na mama we wafatanyije kugira ngo banyice, uyu munsi ariho kandi naramubabariye. Ni agakecuru k'imyaka nka 90, ariko tujya tuvugana kuri telefoni, nagiye no kumusura, nagiyeyo pe. Umugore yarambwiye ati tugende buriya, kugira abagore nabyo ni byiza, hari igihe bakugira inama ati tugende, ariko ubwo mutima wawe urimo imbabazi wa mugabo we ntitwagiye. Icyo nkundira Imana iradusetsa, Imana iduha ibitwenge tugaseka, nta kindi cyare kudutera guseka, ariko kubwo imbabazi z'Imana tugaseka. Mugore arambwira ati tugende, ati kari agakecuru nabonye ari keza, sha ni keza. Turagenda. Icyo gihe na muzehe yari akiriho, sogokuru agasaza keza cyane, ariko ubona kicecekeye bidafite n'icyo bibwiye, ariko kaje kuvamo umubiri. Noneho nshaka kumubwira, ariko ubu iyo cyagiye mpfa koko. Ariko naramubwiye ngo naramubabariye, hanyuma ndahindukira njya kureba mama nawe umbyara, nawe nsanga nawe yantaye ndi uruhinja, ndi muto, mfite amezi ngira ngo imyaka 3,
nta etane na amezi ariko nawe ndagenda mubwira nituke nta kosa na rimwe umubyeyi ryatuma utamubabarira kubera ko Imana yarakuremye kunyuza mu nda ya mama wawe hanyuma ubaho we na papa wawe ubaho uyu munsi rero hari ababyeyi bafite agahinda ariko kubera ko banzwe n'abana babo guta umwana yanga umubyeyi wundi ugira gutyo ukamubabarira ababyeyi turasenga n'abafite agahinda wowe uri umwana wumva ko ari amakosa bakoze bayakoze kera bayakoze kera kuko usibye nabo n'uwanyirukanye ndi kumenya ubwenge akandaza hanze nawe naramubabariye atarambyaye bana munyumva babyeyi munyumva uko waba ungana kose uko wameze kose witera umubyeyi wawe agahinda kuko kuba uriho si wowe wabigizemo uruhare ahubwo Imana yaguhagazeho haleluya ariko ndumva ibyo bindimo kubikubwira Imana ikugirire neza data arabizi neza ko ntacyo wari gukora ngo isikwemere kandi sigukunde uyu munsi umuntu akora ikintu kimwe yamara kugikora akaba umusitari abantu bose bagatangira kumwiyitirira bari kumwiyitirira kubera iki iby'Imana yamushizemo iby'Imana yagaragaje muri we none wowe ko ntabyo ugira ko ntabyo uzi gukora ninde uzakumenya ninde uzakwikundishaho ninde uzakwiyitirira nawe ariko data ariko kumva data ari bugufi bwawe arakubwira ngo humura mwana wanjye ndabizi iki ni igitondo cy'umugisha ni igitondo data turemeye kugira ngo tukishimiremo mana nawe ariko uzahore wirigira Imana kandi urukundo rw'Imana ruzahore mu mutima wawe ntuzigere uva ku Mana benshi barasenga amasengesho ameze nko kwiyahura ha benshi bakavuga ngo ngiye kwiyahura imbere y'Imana niho nzagwa ariko oya ibyo yakoze se wari wayahuye imbere yayo ahubwo yibwira uti data ibyo wakoze ku buzima bwanjye byabaye impamvu yo kuba nkiriho uyu munsi ntago napfuye kuba waremeye ko nkiriho uyu munsi nuko hari ibyo warugambiriye kuzankoresha nanjye narabikubwiye ngo ndi icyitegererezo nanjye turi gusengana muri iki gitondo ndi igihamya kiguhamiriza ibyo nanjye ntago mba nkiriho uzaze nkwereka ahantu hano mu mutwe inyuma ahantu hari urusebe baba bazuye nziko hanze no kumera umusatsi kabone nubwo watangiye no mwivi icyo gihe ntago uyu munsi mba ndiho ngo shime mbe ndi gusengana nawe ariko data ibyo yarabitambukije bishaho ndibuka nari ndiho manuka amaraso avirirana ngomba kwikubita hasi ahantu mu rutoke manuka njya hasi mu gishanga abandi bari gupfiramo njye numva ibintu byose byarangiye nari mwana muto ndabyibuka ariko ntago nari nzi ko uyu munsi nzaba ndi hano ndi gusengana nawe none niba iki biri gutuma ugira ubwoba mubiri umutima waguhagazemo mubiri ufite ubwoba ufite intege nke urumva birangiye ntago urapfa urahari kugira ngo uzavuge imirimo y'Imana urahari kugira ngo data azagukoresha ibikomeye nubwo bose batakumenya nta kibazo wowe umutima wawe ukomeza usabane n'Imana ayo masengesho yose wasenga ubwira Imana ngo sinshaka gutandukana nawe
kandi ni wowe umpa imbaraga, kuko ibyo nakora mu isi byose bakankomera amashi, ejo bazamvugiriza induru. Mu isi ni ku isi meze, bagukunda uyu munsi, ejo bakakuvugiriza induru. Uyu munsi uri umukobwa mwiza, ukunyuzeho wese akakubwira ko agukunda, ariko ikibazo kushaje, kushaje. Isirabeshya. Mukire murahura akaguha ibihumbi icumi akagira ngo aguhaye miliyoni, kandi ugafite miliyoni zitagira umubare kuri banki, ariko yaguha ibihumbi icumi akumva ko yagufashije. Ni igishoro se aguhaye. Nayaguhaye kubera impamvu. Ayashimira Imana kuko ni Imana uyu munsi ubonye. Ibyo nibikunezeze kuko ari Imana uyu munsi ubonye. Bwira Imana ngo niri joro riracya. Niri riracya kuko niryo joro ryarakeye. Ndabizi ko urwaye uri kunyumva. Ndabizi ko ufite agahinda uri kunyumva muri iki gitondo. Ndabizi ko wabaye muri iki gitondo. Hari n'abagiye gushingura, kandi bagiye gushingura abo bakundaga. Dore ko ntawe uri umushingura. Umuntu agatabaza akiriho ntumugereho, ariko iyo twumvishe ngo yashizemo umwuka, dukora sitati tugenda gushingura. Niko isi meze. Ibyo ntubyinubire, ibyo ntibituma umutima uguhagararamo. Ubwire Imana ngo isi ndayibona uko ishushanyije, ariko ntacyakunkuraho, ntacyakunkuraho. Haleluya. Ntihagire kimwe kigukura ku Mana. Ibyo yakoze ku buzima bwawe byonyine ni ibihamya biguhamiriza ko nibisigaye Data azabikora. Nkiriga ndabizi wabayeho ucuruza ubuzima bwawe, bagabo bagusimbura naho bafite n'ubugome bwinshi ku bufaranga bw'ubusabusa baguhaye. Ariko reka nkubwize ukuri, nshuti yanjye, njyewe na Kristo turacyagukunda. Uzi impamvu nifuza gusengana nawe muri iki gitondo. Mbwirijwe n'umwuka w'Imana uri muri njye, ijwi ry'Imana rirambwiye ngo riracyagukunda. Ese bakwise indaya? Kandi koko wari indaya cyangwa suriyo? Se nawe koko urabyemera? Utuye muri ya karitsiye bazi ko ari indaya, ari indaya zituye? Ese abana nta n'umwe uzi se? None se abo bana ntuzi ko wagiye kugise? Ntuzi ko wagiye ku mezi icyenda? Ntibyakuvunnye se? Ntibyakugoye? Uko nguko Data arakuzi, nawe aracyagukunda. Agufitiye imbabazi nyinshi, agufitiye imbabazi nyinshi. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo mu gitondo nk'iki ngusengere, njye nawe dusengane. Kandi Data arakumvira, arakuzi, azi imibabaro unyuzemo, azi agahinda uciyemo, azi abagabo bose mwahuye ko ntawakugiriye imbabazi, azi ko n'abaguteye inda bose ntawagufasha. Byose arabizi ko wiriye ukimara, umubiri wawe wabaye ibikomere, umubiri wawe wabaye amatashitashi, mutima warakomeretse, wageze aho nawe uriheba wumva uriyanze. Ariko imbabazi z'Imana ziracyari ku buzima bwawe, inshuti yanjye. Data aracyagukunda, aracyakureba n'amaso y'imbabazi, aragufitiye impuhwe nyinshi. Erega mu isi nta wakwemera kwitwa musaza wawe, azi kuri indaya, kabone n'umwana mwarasangiye ibere, ntago yakwiteza. Ariko uyu munsi uramutse ubaye umuhanzi cyangwa ukaba umusitari wakoze ibintu, baza bakwiyitirira ngo sista nguraho. Ariko uyu munsi nta wabikwita, barebye ubuzima ubayemo wabaye nka mayibo. Niko uyu musore ameze, yabaye umusinzi, yagiye mu biyobyabwenge, yari idroze, yari yangirije ubuzima bwe, yarabwanze, yari ihebye. Ntawakwemera kwitwa musaza ko witwa musaza werega. Nta n'uwakwemera ko witwa umuvandimwe we. Binakunze n'ababyeyi bawe bakubyaruka bakakwihakana. Ariko umutima wawe umva ijwi rituje rikubwira ngo
humura ndacyagukunda mwana wanjye, humura nakumeneye amaraso, humura ngufitiye imbabazi, humura ngenda gukunda, nubwo bose bakuretse, nubwo bose bakuvuyeho, ariko humura ndacyagukunda mwana wanjye. Umunsi umwe nanjye nari nihebye ubuzima bwanze, ndabyibuka ubuzima bwari bwanze. Icyo gihe nigaga mu mwaka wa gatanu, nawo warananiye. Muvandimwe Steven yari hano ari gusenga, nanjye numva ka radiyo nk'uko nawe uri kumva radiyo Umucyo muri iki gitondo. Ndabyibuka hari muri 2008, hari niba atari 2000, yes, muri 2008. Mu gitondo nzindutse nari ndahantu ndi gukoropa, hano nari nshumbitse, bari banshumbikiye, anye nari ndi gukoropa, nari umukozi aho ngaho. Nari nzindutse mw'aya masaha n'ubundi nanjye ndi gusengamo nibature, ariko rimva nkubwira imirimo y'Imana ukuntu imeze, mujye munatangarira Imana kandi bigubere n'igihamya kigukomeza, unumve ko ibyawe Imana izabikora neza cyane ku murongo. Umunsi ndabyibuka nari ahantu bita Nyagatovu Kimironko, hanyuma ndangije gukoropa mu gitondo kare nzindutse, nanjye mbashisinzi mwuka wambwiye ngo fungura karadiyo nk'uko nawe wagafunguye. Numva Steven ari gusenga hano, ndangije ndasengana nawe muri icyo gitondo. Umva asenze musengesha, aravuga ati umuntu wese uhaze kwifuza kwe, umuntu wese umugirire neza muri iki gitondo. Nanjye ndangije numva koko nanjye Imana yangirira neza. Bandi bana bari ku ishuri, ngiye ntago nzajya kwiga, ntago mfite uburyo nzajya kwiga. Noneho sinzi ukuntu yavuze ngo duhamagare kuri nimero bahamagaraga ya 35 34, ayihamagara aranyitaba, ndavuga nti nitwa Ikuzo Emmy, mfite icyifuzo. Ati icyo cyifuzo? Ndavuga nti bandi bana bari ku ishuri, nanjye nakabaye ndi ku ishuri ariko sinabanye ubushobozi bwo kujya kwiga, ubu ngubu ndi mu rugo. Ati yo, ati Imana igutabare nawe uzajye kwiga. Twari mu gihembwe cya kabiri kigiye no kurangira, ahubwo ndashaka kukubwira imirimo y'Imana by'Imana yakoze. Hari igihe umuntu akubwira ibintu wenda ukagira ngo ni ibyo yakoze iyo ngiyo, wenda rimwe na rimwe ukavuga uti hari n'igihe baba beshya ibitangaza by'Imana bagatiza Imana amaboko, n'undi kukubwira ibintu byari biriho birumvikana live. Ati reka tugusengere Imana ikugirire neza. Arasenga, arasenga. Ashize umwanya ngiye kumva numva aravuze ati wa mwana witwa Ikuzo wahamagaye, habonetse umuntu umwishyurira. Ibyakurikiyeho namarira n'ibitwenge bivangavanze, ntubimbaze uko byagenze, ako ndashaka kukubwira Imana ikora. Iyo mikoro Steven yari yicaye asenga icyo gitondo, nanjye niyo nicayeho muri iki gitondo ndi gusenga. Kuki Imana yakoze ibyo bintu byose? Ukumva ko Imana itari bugutabare wowe? Kuki yanabaye nkagira ikiniga nkarira? Kuki wowe utafatwa n'ikiniga cy'ibyishimo Imana iri bugukoreye muri iki gitondo? Na Imana yitega kukugirira neza, ntabwo ibyo bintu numvaga ko byakunda. Kuki byakoze iyo shene yose nkagenda kwiga nkarangiza, hanyuma uyu munsi nanjye nkaza nkicara kuri iyi mikoro ngo nkubwire imirimo y'Imana? Kuki utumva iby'Imana yakoze ngo nawe ugire umutima wuzuye ibyishimo? Wumve ko Imana ikugirira neza. Ntago mbizi impamvu uri kunyumva muri iki gitondo, ntago nzi impamvu wazindutse ngo unyumve muri iki gitondo, ntago nzi impamvu wazindutse ngo dusengane niba ture muri iki gitondo, ariko ndakubwira imirimo ikomeye Imana ikora tutabigizemo uruhare. Ntabwo Imana yantabaye nagiye mu butayu, nta nubwo nari nagiye kwikebagura, nta nubwo nari nagiye kwiyahura imbere yayo, ahubwo Data igihe kigeze
akwereka mu kiganza. Ese ninde wabigize mu ruhare muri icyo gitondo? Iyo connection yose yabaye muri icyo gitondo, nawe muri iki gitondo yakubwiraho data yuzuye neza yawe nigirirezo. Reka nkubwire inshuti yanjye, ntabwo igidutera gukiranuka ari uko babitwigishije mu rusengero, ntabwo ikintera gukiranuka ari uko babigishije muri Sunday School, ntabwo ikintera gukiranuka ari uko ntinya umugore wanjye cyangwa umwana wanjye, ntabwo ikintera gukiranuka ari uko ntinya bosi wanjye, ntabwo ikintera gukiranuka ari ikindi. Kandi iyo mvuze gukiranuka, nibyo wowe wita gukiranuka. Maraso ya Kristo ubwayo niyo atweza imyanda yose, data akatubona gukiranuka. Ariko nimvuga ibyo, ndagenda mu mujyi umwe wo kumva ko hari indangagaciro zikwiye kukuranga nk'umukiranutsi, umuntu wamenya Imana, umwana w'Imana. Ikintera ibyo nta kindi ni uko njyewe ubwanjye nahuye na data. Uramutse ufite umubyeyi umukunda, ntiwakora ikimubabaza. Rero ntawe ufite impamvu yo kugorana nawe. Niba uri umurozi ukaba uri wica abantu, ukaba uroga abantu, ubwo ni impamvu zawe, impamvu zawe. Njye nta nubwo ndibuze kukwigisha ibindi, ahubwo ndakubwira ko nawe uzapfa, kandi uzapfa nabi. Cyakubera cyiza nuko wumvira ijwi ryongorera rikubwira ngo mwana wanjye, nubwo uri umurozi ndagukunda, nubwo uri ibandi uri umujura ndagukunda, nubwo wazengereje abantu ndagukunda, nubwo uri umugome ndagukunda, nubwo ugira amashyari ugambanira bagenzi bawe ugashaka kubacisha imitwe ndagukunda, nubwo uri muri gereza wakoze ibyaha ndagukunda. Ese niwumvira iryo jwi nturaba nkanjye umunsi umwe? Nigeze kumva iryo jwi, iryo jwi nigeze kuryumva umunsi umwe ndi kuzamuka mva ku murindi nzamutse igasogi, ngeze ahantu mu nzira mbona isi yose inyubarayeho, ntabona icyerekezo cy'aho ngomba kwerekeza. Ngiye kumva numva mu gicu kinini ntaza hano kivuye gisa n'ikinyikaragiye ku mutwe, ngiye kumva numva ijwi rimbwiye ngo mwana wanjye ndagukunda. Hari mu ijoro, ntabona ko hari mu ijoro, bwari bwije ari mu gicuku, ntafite iyo ndi kwerekeza, numva ijwi rimbwiye ngo mwana wanjye ndagukunda. Ndabyibuka narengeza aho bita Ruhanga ari ndi kuzamuka. Umunsi sinzawibagirwa, kuva uwo munsi mu mutima wanjye naragambiriye ngo nkimara kumvira ijwi sinzakora igihabanye n'icyo data akunda, kuko ambwiye ngo arankunda. Kugerageza byose byiza data aragushigikira. Niwumvira ijwi rikubwira ngo humura mwana wanjye ndagukunda, wowe ubwawe uzatangira gutoranya ibyo ukwiye gukora n'ibyo udakwiye gukora. Ariko njye ninza kubikwigisha ntabwo uzabikora. Nshuti yanjye, ese wakumva ijwi rya mu gitondo riguhamagara rikubwira ngo mwana wanjye ndagukunda? Nujya gusenga uzagenda ufite umutima wo kubwira data ngo nonaha nje ahantu hatari abantu, niko umuririmbyi yaririmbye, musanga ahantu hatari abantu. Nawe wajya gusenga ufite uwo mutima, urazengura ukubwira data ngo numvishe ijwi ryawe rimbwira ngo urankunda. Ese njyewe ndagukunda? Ese njyewe ndagukunda? Nanjye ndashaka kugukunda nk'uko wankunze. Icyo gihe uzagenda ufite indangagaciro nk'iz'umwana ukundwa kandi nk'izukunda Imana. Ntuzagira umutima ugucira urubanza uwo munsi,
kuko narabikubwiye ndakubwira ngo uyu munsi abantu bose waba haruswa n'ababyeyi baba baruswa na bosi wa muharuswa n'utakwemera kurya ruswa kubera gutinya gufungwa wa muturi ukajya kumushimira kandi uri kurengerera hejuru y'amafuti yawe mwana hurira muri resitora ukamugurira icyo kurya mukagandira ntumuhe ruswa ariko ukamubwira uti wangiriye neza ariko umva nkubwira inshuti yanjye umutima wawe ntago urya ruswa never mutima uragushinja amafuti n'amakosa yawe ntushobora kurya ruswa ndibuka uwo munsi muri njye hasaza mu ijambo yego uwo munsi ntago nzabyibagirwa igicu kinyikaragiraho numva ijwi rivuga ngo humura mwana wanjye ndagukunda nagiye kumva numva mfashwe n'ikiniga nagiye kumva numva ntangiye kurira nagiye kumva numva ntangiye kuvuza induru navuzaga induru ndira cyane numva muri njye havamo ijambo rivuga ngo yego dadi nzajya mvuga yego nzajya mvuga oya icyangombwa ni uko umutima utashira urubanza kabone n'ubwo abantu bafite ibimenyetso niyo mpamvu wagiye muri gereza baragufunze urafunzwe ndabizi uri kunyumva uri mu buroko urafunzwe ku murindi urafunzwe mageragere urafunzwe n'ahandi ndabizi uri kunyumva muri iki gitondo kabone n'ubwo ibimenyetso bigushinja kandi nibyo koko amategeko agomba kubaho agakora ibyo amategeko akora nikorera ibimenyetso bigaragara ko ari byo ariko wabikoze ariko umutima wawe ntago wawuharuswa umutima urabizi kurengana cyangwa se umutima urabizi ko ahubwo wakoze byinshi biruta ibyo bagushinja ariko mwana wanjye humura ndagukunda humura ndagukunda mwana wanjye ni kenshi bagushinjije ibinyoma ari kurengana nanjye hari igihe babinshinjije baramfunga ndengana ndafungwa kandi njye ari pasiteri umfunze atari n'umuntu wo hanze umuntu wo hanze yanagufunga ariko uze pasiteri wawe ugushumbye mu rusengero koko ntiyanavuga ati twicaze inama komite basi tubanze tumuhane icyo gihe nayo nyirangiza kwiga ndi umushomeri banamfunze ari njye wayoboye amateraniro yo ku wa mbere muri ranshawa bajya kumfunga namaze kuyobora amateraniro abantu buzujwe buzuye umwuka we imana ni nziza kweri opeje arambaza atari ku bundi ibyo bintu bagushinja mbwira uko byagenze mbibwira atari ku ibyo bintu birimo ndumva bimvanze ariko baramfunze wa pasiteri wanjye nizeraga nitaga dadi ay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 
ariko sinamurenganya abo tugendana bambaye umubiri n'inyama n'amaraso gusa namubwiye ijambo rikomeye ndamubwira nti dadi ibaze ko namwise dadi nuga ajya kumfunga pase ndagusuhuje ndahubwira reka nkubwire imana ntago ari umupfumu ngo tuyibaze nta nubwo imana ari porofete runaka ngo tumubwire ngo waturebeye ndavuga ni ukuri kuri mu mutima wanjye umunsi nahuye na kristo munsi yambwiye ngo arankunda yarambwiye ngo muri njye habemo yego na oya ijambo nakubwira ni rimwe ni oya ntabyo nakoze kandi bamfunga nta n'uzangemurira kuko sinagiraga ungemurira sinagiraga n'unzi reka baranjyana da bankorera dosiye yo uzambaza uko byagenze nyuma ariko twabonye imana ntabwo umutima wawe ukeneye ruswa kandi aho uzagera ukaba uhagaze mu kuri uzavuga uti
sinjya kuvuga ngo n'ukuri kw'Imana, sinjya kuvuga ngo n'ukuri kwanjye, data z'ukuri. Use Yosefu ntago yafunzwe. Ubuguzi inkoni yariye wenda birita tubwira. Ubusu umutware ari kumubona umugore amushinja ati yaragiye kumfata ku ngufu bakaje kumufunga bira mupango. Nta biboko yariye. Arewe, arewe. Igira yose. Baramukubise umva yumva inkoni icyo zisobanuye. None wowe uraho. Ugiye kurahira no kuri kw'Imana. Ndagatwika bira y'Imana. Ndarahirira kuri bibiri ibyo bintu byose ni ibyiki. Fuguti ndarengana. Kandi ibyo mbabwira nibyo. Uzavuga ngo namubeshye azafite abazimu. Kuko nge ntago nakubeshya. Reka. Wapi? Ngo bimarire ikize. Impamvu rega reka nkubwire impamvu duhagarara kukuri. Byaradukoreye turabibona. Rero babyitiranya nuko bageze igihe cyo kubishidikanyaho. Njyewe ukuri kwarankoreye ndabibona. Uzu bishinje mushaka kunanka bitumuhoro birakureba. Kuranyicuye munsi nawe ugapfa. Ko naba n'urwanyi ndarumaze asigaye urwaho. Rero mva nkubwire. Bibiliya iravuga ngo indahiro yacu ibe yego cyangwa oya. Ibyo bintu byo kuza kwisobanura karahira uza abantu bakubiswe barengana wa Imana ikamera ko babatimbagura. Genda shima Imana ko ntawankubise. Icyo gihe nageze mu buroko mfite amarira menshi ariko Imana ni nziza. Nsangamo abagabo babiri nanababuze bo kabyara. Bari bamaze igihe kinini bajyaga biga imanza z'abantu. Bavuga ati wowe uzatsindwa cyangwa uzatsinda. Koko bikaba nuko barambwira bati tubwire uko byagenze utubwize ukuri ntutubeshye. Sinigeze mbabaza ngo se mwe muri bande. Ahubwo nababwiye nti ndarengana. Umugabo arambwiye ati reba hano. Umugabo abwira mugenzi ati uyu mwana ararengana pe. Ateko ntangarirwe no kubona pasiteri akuzanye kugufungisha. Ati singiye ibyo mbabwira by'abapasiteri. Ndi ku munsi umuntu igihe natahaga umusilamu umwe bita Ibrahim niwe waje kunyura ambwira ati rega nawe kubwiye ibintu byanyu by'ubutekamutwe ngo muri za marokore wakwizeye mu idini sha. Ariko numva ibyo mbwira ni nabyo. Tukajye tubeshya ngo dushake kwigira abantu bari aho. Hari igihe biba ngombwa gusigara wenyine isi ikagusigara iri kukurebera ugasa n'umuntu uri mu gikombe hasi isi gukanuriye amaso uri wenyine. Naweze kuba ntaragiye mu basilamu nuko ntari mfite ikinjyanayo. Buriya rega Imana baradutoranyije. Imana ntago ishobora gukoresha umuswa. Niba hari ibyo Imana dukoresheje ubwo yari ifite impamvu yo kubidukoresha. Ntawe nta muntu wabigizemo uruhare. Kuba ndi hano ndi gusengana nawe muri iki gitondo hazagira umuntu uzavuga ati nabigizemo uruhare kugira ngo ikuzo mwe mwasenganye mu gitondo cyangwa se be yafashije umutima wawe ariko nawe yafashijwe ariko ese nkufasha ngiye ntafashijwe. Ntago bibaho. Ndi hano kubw'umugambi w'Imana. Ntago ndi hano kubw'umugambi wanjye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo njyewe ntabwo kuba ngufasha ntabwo kuba ndi gusengana nawe ari imbabazi nkugiriye reka ahubwo ni amahirwe ahubwo njyewe ngiriwe. Sindabikubwira ngo ntanga nimero hari n'umpamagara akanuka n'umpamagara namufata akabara kubye. Kubera iki se uzi impamvu bitanshumuza cyangwa ngo binjyane kure? Nikubwire nuko ndi hano ku mugambi w'Imana. Ikimana impamagare nikira ushobora kuburiza ko ndi hano kubera akazi. Oya nawe ahura aho ngaho ntago hari ku mpamvu zawe. Nawe hari ibyo uri gukora Imana iri kugukoresha aho ngaho ku mpamvu zayo. Igihe nikigera ubirangije urangije imirimo yawe mwisi uzasanga sogokuruza Aburahamu. Ugiye kuruhuka imiruho n'imihate byo mu isi sha. Ibyakuvuna ibyakugoye. Ikintu kimwe cyo ngusaba. Uhagarare ku kuri kwawe. Data z'ukuri kwawe. Warengana
Hiro hari igihe umuntu ujya kubona ukabona ari aho mana ntiwabyemera, kuki wabyemeye utwo tuntu tumeze nk'utw'impinja ujye utureka. Ahubwo uhagarare mu gihe ugezemo uvuga uti mana iki gihe ngezemo nta zindi mbaraga na zimwe zihari zamfasha zanshoboza zankomeresha kugira ngo mbe ndamahoro cyangwa se mbashe guhagarara nk'uko bikwiriye. Aho ngeze hano icyo nkeneye ni imbaraga zawe zimfasha, kuko ni wowe uzi impamvu yo kuba ndi hano, ni wowe uzi igihe nzamarira hano. Erega ibyo bizagutera kudakora amakosa menshi muri uru rugendo. Impamvu abantu benshi babikoramo amakosa ni uko rimwe na rimwe bajya gukora ibitari ibyabo, hari ibyo data guhamagariye gukora. Ubu ngubu rero data aramukoresha. Shuti yanjye, ndabizi ko hari byinshi data kugambiriyeho kandi azabisohoresha gukiranuka. Si turi Abanyarwanda, si turi mu Rwanda, ntago ibihe bikomeye twaciyemo, ibihe by'umwijima twaciyemo, ntabwo ari Imana yatabaye kugira ngo tube turi amahoro. Utekereza ko iyo Mana yagutabaye hari aho yagiye na n'uyu munsi iracyahari, yiteguye kugutabara kandi yiteguye kugutabara na none kandi. Kabone nubwo isi yagucira karute, kabone nubwo abantu bagucukuriraho umukingo, nkubwira abantu bavuye munsi y'umukingo ko bangana, data ni mwiza. Ibyo data kugambiriraho ni ibyiza buri munsi. Impamvu data yagusigaje ni iyihe? Hari impamvu yayo bwite yagusigaje. Yesu akugirire neza, Yesu akwambike imbaraga. Nta kindi na kimwe kizatuma unezeza umutima w'Imana. Data arabizi azamarira urarurira. Data arabizi azi ko abo bana bakuvunye nubwo batakwitaho batakureba, ariko data arabizi. Data arabizi ko abo bana bakuriye bataguha agaciro bakuvunye. Data arabizi kandi arabihona. Data arabizi neza ko uwo mugabo urimo gucunaguza agufata uko yiboneye nk'utagira agaciro. Data arabizi ko hari abandi hanze babona ko uri mwiza. Data arabizi ko wamukunze umuryango wawe utabishaka, ariko mukamurwanira ishyaka. Ariko uyu munsi akaba adashobora kubibona, ahubwo akaba yirwa akuzana aho bamukeba, akaba yirwa agutuka kubwira ko nta gaciro ufite, umaze iki muri uru rugo, ntabona ko wanamubyariye byasingwa byubahe. Ibyo data arabizi. Data arabizi kubanye n'umugabo wawe neza, ariko hari abatabishaka, hari abari kujiginwa, hari abo bibabaje. Data arabizi ko muri business yawe bakuroga. Data arabizi ko hari abakwimye agaciro kandi ugakwiriye. Ibyo byose data arabizi. Data yiteguye kukugirira neza. Erega data arabizi kushonje. Data arabizi kurya wapfundikanyije. Data arabizi ko ubuzima bwose urapfundikanya. Ariko nawe data arabizi ko ibyo ukora byose ubeshya. Ubeshya abantu, ubashushanya, ubajijisha, wiyita mwiza imbere yabo, ariko wagera hirya ukabagica, umutima wawe ntabwo uzawuha ruswa, kuko Imana irakuzi. Nawe bizakuzanira akaga, ariko bizakuzanira ikibazo. Nshuti yanjye, nzi neza ko umutima w'Imana, umutima w'imbabazi z'Imana ku buzima bwawe, ndabizi neza ko data azakugeza ku rundi rwego. Urashomereye ubuzima bwanze, urapfundikanya ubuzima bwanze. Abagabo benshi bateshejwe agaciro hano hanze kubera ko adafite akazi, kubera ko umugore ari utunze urugo, umugabo ahorana ipfunwe. Ariko nawe ba wagize umugisha wo kugira umugore mwiza, ariko uhorana agahinda mu mutima. Erega data arabizi. None se ko hari abandi bo ari abagabo batswe agaciro kandi nawe amafaranga bayazana kugira ngo data ntakuzi wa mugabo we? N'abandi batunzwe n'abagore, umugore akaza ni njye utunga urugo, kubera icyo ari njye utunga urugo, wasohotse ukajya gushakisha
nta ko umugabo atagize ariko ufite agahinda wa mugabo we data arakuzi ko ufite amadeni yakubanye ikibazo asigaye atuma ugendo nakebaguza ukebera wihisha uca mu zindi nzira kugira ngo batakubona ugira ngo data ntabizi inshuti yanjye humura data arabizi kandi azakugirira neza ibyinshi data yiteguye kugukorera neza y'Imana ikomeze kubana nawe kandi nzi neza ko umugisha w'Imana uri kuri wowe ibyo data yiteguye kugukorera ni ibyiza mana nawe orembirira zibera mu rukundo rwawe niho hara amahoro nzagumana nawe orembirira zibera mu rukundo rwawe niho hara agumana nawe kandi nzahora nkwiringira data ni mwiza ndabizi ko uri guca mu buzima bugoye wa mubyeyi we ndabizi ko uri kunyumva muri iki gitondo ndabizi ko ubuzima bukubabaje wa mugabo we ndabizi ko ubuzima bukubabaje ariko reka nkubwire data yiteguye kukugirira neza data yiteguye kugukorera ibirenze ibyo gutekereza kandi kirenze kuri ibyo umutima wawe utuze n'amagambo menshi wumvishe abantu benshi barakubwirije urafashwa abandi baraguhanuriye birakunda ariko ndagira nkubwire ngo humura nshuti yanjye humura data yiteguye gukora ibirenze ibyo bakubwiye haleluya usu ibambe n'urukundo ineza yawe nigiri herezo mu biganza byawe havamo ibyiza gusa ineza yawe nigiri herezo imbabazi zawe zihoraho ubyira neza urukundo nirwo rukuranga uri mwiza Yesu imbabazi zawe zihoraho ugira neza Yesu hanyuma abantu benshi bafite ibyifuzo bitandukanye abantu benshi tuba turi gusengana ari kudutanga telefone ngo uhamagare dusengane hanyuma ntugire amahirwe ngo tukwitabe dufite groupe y'abantu dusengana niba turi tuzindutse mu gitondo dufite ibyifuzo byinshi byo gusengera dufite abantu benshi bo gusengera natwe ubwacu kandi turisengera ariko turasenga turasengera imiryango turasengera igihugu turasengera urubyiruko turasengera isi muri rusange ushobora kunyandikira ubutumwa kuri WhatsApp hanyuma ubutumwa nkabusoma kuri WhatsApp hanyuma nawe tukabana kuri urubuga rwa WhatsApp reka nkubwire impamvu no kugira ngo udacikanwa nawe rimwe na rimwe hari ubwo umuntu akubwira ati nge nacikanwe ariko no kujyana nawe udacikanwa tugirane ibihe byiza ngushigikire unshigikire umfate ukuboko ngufate ukuboko nabikubwiye ariko naho ubundi ibyo twizera byo twizera abantu bakaturushya bakadukomeretsa bakatuvuna imitima ariko numara gukomera hari urwego uri bugereho utakivunwa n'ibyo ndagira nkubwire ko wa mupaseri wamfunze uyu munsi turavugana sinamuciraho n'iteka
disi nawe ntiyariwe narabikubwiye kandi nawe ntiyariwe ariko igihe cyarageze ngiye kurigera indishyi hafi zingana iki marayika aransanga nijoro saze nzaguhamya guko byagenze telefone ushobora kunyandikiraho ni 07 ariko ntuyihamagare nicyo kibazo kandi nawe wenda guha nimero ukayihamagara kandi nguye ngo wandike ubutumwa kuri WhatsApp abantu bose basigaye bafite WhatsApp nawe niba udafite WhatsApp imana iguhe WhatsApp ikoranabuhanga ryaraje kandi twamenye ko ikoranabuhanga benshi barikoresha bayobya abantu cyangwa se shitani ikarikoresha kugira ngo iyobye urubyiruko ndetse n'abatari urubyiruko isenye umuryango n'igihugu muri rusange ariko twebwe twamenye ko tugomba kuyikoresha kugira ngo twubake ubwami bw'Imana dufashe imitima ya benshi kandi benshi bahembuke kubwo iryo koranabuhanga niyo mpamvu nakubwiye ngo nawe ukwiye gukoresha ikoranabuhanga ukagira WhatsApp Imana igushoze telefone ni 07 788 60 44 ibi ni amahirwe yawe nanjye ntibivuze ko ari amahirwe kuba nkubaye nimero cyangwa gori oya ni amahirwe yanjye nawe kugira ngo dufatanye gusenga ni icyifuzo cyangwa se ni amashimwe y'ibyo Imana yakoze kugira ngo tusangire tuganireho niyo mpamvu nkubwiye ngo bibaye byiza wareka kumpamagara ahubwo ukanyandikira kuri WhatsApp hanyuma tukaganira tukagira byinshi dusangira Imana iguhe umugisha Imana iguhire Imana ikwambike imbaraga 07 788 60 44 hanyuma nawe tuze kubana kuri urubuga rwa niba ture tugirana ibihe byiza rero twifitiye abantu nabo ntazi uko bameze ibyo byose tuba tuvuga hari n'abantu baba batabyumva tu urumva akaba ari aho ukamubwiye utifata nimero uze kunyandikira wajya kumva ahubwo ukumva arimo aragira ate araguhamagara kandi abona uri kuri mikoro wese nkwitabe ndi kuri mikoro nshuti yanjye tujye tunaganire rega tujye tunaganira kubera ko buriya rimwe na rimwe ibyo ducamo cyangwa ibyo duhura nabyo muri ubu buzima hari ubwo rimwe na rimwe biba byaratubereye ikintu cy'igikomere ku buryo usanga abantu bose barashinze iryinyo kurindi kabona umuntu yashinze iryinyo kurindi yabaye kamirifu turya twavunitse turya twakobotse nimukaze mudukiniraho nimugereka mujye museka mwa mwariye mwa muhaze akakubwira nka gutya ngo ngugerega mwa muhaze ngo mwa mwariye mwa muhaze inshuti yanjye ukuri ku Imana rata Imana yangiriye neza ni nayo izakugirira neza nawe sibyo iyangaburiye ni izakugaburira iyanyambitse ni izakwambika iyanyigishije ishuri ni izakwigishiriza abana sinabikubwiye siko byagenze rero mwese Imana ikomeze kubahira kandi Imana ikomeze kubambika imbaraga ndetse Imana ibageze ku rundi rwego kuko aho data yifuza kutugeza ni heza ntabwo ari habi kandi nzi neza ko umugisha w'Imana urakomeza kubana nawe twasenganye inshuti yanjye Imana iguhe umugisha kandi Imana iguteze intambwe Imana ikugeze ku rundi rwego ndabizi ko uri guca mu bihe bigoye ndabizi ko ibiri gucamo ari ibihe bikomeye ariko ibihe byose uri gucamo data yiteguye kukugirira neza ni ukuri kw'Imana pe Imana yiteguye kukugirira neza haleluya aha hari abantu rero bagiye gushingura uyu munsi data agendane namwe kandi data abahire hari abashoferi bari mu nzira barimo baratwara ibinyabiziga barajyana abantu muri business abandi bagiye mu kazi abantu bagiye hirya no hino ariko mwese data agendane namwe kandi uburinzi bw'Imana bube kuri mwe si ibyo gusa rero hari abandi bagiye kwirukanka hirya no hino bari buze kwirwa mu mafamu baragiye Imana ibane namwe bafite uturadiyo bari kunyumva
data ze kubahira uyu munsi aho muza kuba muri mu ifamu ariko nawe uzorora inka papa nawe imana izaguha ifamu yawe bandi n'abafundi uyu munsi barirwa kubikwa bari kubaka ufite akaradiyo cyangwa sara bari kumwe n'umuyede utaza gukubita igikarayi ku muyede kera nigeze kujya gukorera akazi kera nigeze guhura n'ibibazo nanjye byankubise ubwo buzima bwose njya gukora akazi ahantu nari umuyede hariya elite ndamusuhuje Kacyiru amakazi njya kuba umuyede elite ni umudiyakoni yari aha kurya mu kanseri ndamusuhuje cyane yamaye akazi icyo gihe byaranshanze njya kuba umuyede icyo gihe niba byarananiye ariko umufundi aza kumbera umwana mwiza ntiyandega ngira ngo amaherezo nza kubimenya abafundi nawe uyu munsi rero Imana ibaho umugisha kandi abayedi banyu umunsi mubiteho mubafashe hari abamama babyutse bafite ibikarayi bagiye gushakisha uburyo babona akazi k'uyu munsi ngo batunge abana ibyo ntitubyirengagije ko nabo tugomba kubasabira nuze dusabire abiciye muri VWT gusa n'abagiye muri Range Rover na Rava 4 uyu munsi barabari bahaha bamena mu modoka inyuma oya ahubwo twibuke ko hari nabandi ba DC bafashe ibikarayi bambi bagiye Imana igendane namwe Imana ibagirire neza Imana ibahire n'ukuri kandi abana bari buze kurya bari bubeho hari nabari hirya mu cyaro bari buze kujya guhingira ibijumba ibishyimbo igitoki namwe Imana ibareba n'amaso y'imbabazi namwe Imana ibagirire neza hari nabanzwe babaraho nabo baranzwe ubona bari mu gaciro ariko data baha gaciro uyu munsi abakobwa mwese mwifuza abagabo namwe data bahire hari abantu benshi babakeneye inama rero kandi nabo reka tujye tubasenge ko tubahe n'intama buriya birakwiriye kuri umukobwa witegura kujya gushaka uba koko wumva ko ugeze igihe cyo kuba umugore atari ukugenda kugira ngo ukore ibirori nk'abandi arabikora ubona ari ibirori bashaka kandi n'abasore nuko reka rero uyu munsi mwese data bahire kandi neza y'Imana ibane namwe nzi neza ko uburinzi bw'Imana buraba kuri mwe nkwibutse ikintu kimwe ntago kuba Imana iturinda cyangwa itugaburira ari uko hari igiciro twatanze reka mbisubiremo nta nubwo ari uko twakiranutse kugira ngo data turinde ndabikubwira gukiranuka ni iki nindi ukiranuka mu isi nuwo Imana ibonaho amaraso ya Kristo ibindi rero bijyanye no gutunganya ingeso zawe cyangwa kuba ingeso nziza kugira indangagaciro no kumenya kirazira ibukwiye kubigira nk'umunyarwanda ukwiye kubigira nk'umukristo uranyumva neza kandi ibi ni wowe bikorera ni wowe bigirira umumaro inshuti yanjye byo kugenda witwararitse mu muhanda umeze nka marayika ngo udacumura ibyo ni ikinyoma ukuri kuri mu mutima wawe kuzagukiza kandi umutima we ntago uzarya ruswa hanyuma ntihagire ukubeshya abantu benshi bazi ngo kugira ngo babone umugisha ngo kugira ngo batere imbere ngo nuko ngo hari igitambo batambye umuntu wese utanga mu buzima arakira iyo utanga urakira ariko ntago utanga ubwirijwe n'umuntu kuko gutanga nabyo ubwabyo ni impano y'Imana gutanga ni umugisha kuruta kwakira ntago rero kandi uhura n'umuntu ngo aza kubwirize ngo tanga kugira ngo ugire umugisha nukumpa ibyo ni ikinyoma cyambaye ubusa abantu benshi babayeho mu bwoba abandi bameze nk'abo batorotiriye urumva sinigeze kubwira umuntu wigeze kudutorotira ndibuka twari icyo gihe twigaga mu senior 6 ndabyibuka nari mu high school hanyuma naye mfite 2500 umuntu araza aratubwiriza atubwira ukuntu yewe induru ziravuga abanga akora mu mufuka harimo yose yavanemo sha na mwa naye mfite 2500 niyo naye mfite kugira umunyeshuri w'icyo gihe afite 2500 ra nakozweho ariko si umwuka w'Imana ari nkozeho n'amarangamutima hari igihe umuntu akuza imbere afite iyo mpano byarangiye nyatanze inzara irandya koko yo navuze ntingiye kuguhiga ngo ushake tu nsubiza yanjye ariko iyi ntago mbikubwira kubera iyindi mpamvu ni ukubaho ukora ibintu ubwirijwe n'umwuka w'Imana uri muri wowe kuko rimwe na rimwe uzabona ko ibyo wizeye ku bantu atari ukuri
ago byo mwuka w'Imana yakwigishije niko kuri bantu turabafite benshi kandi impamvu turazibona tubona ingaruka zabyo tubona abantu bari mu bikomere tubona abantu babayeho mu bikomere bakomerekejwe nibyo abantu benshi baje bazinutse rusengero kubera ko bagiye mu rusengero bameze nk'abagiye kwa prosobuteri mu rusengero ni kwa so naho ugomba kuruhukira naho ugomba kubonera umunezero n'amahoro ntago ari kwa prosobuteri ugenda ufite ubwoba ngo ntagire icyo njyana ngo uyu munsi ndapfa abantu babigishije Imana itari iyo abantu barabayobeje mukwiye kuba mu murongo wo kumenya ngo data twasobanukiye ko ari umubyeyi sibyo ariko umuntu aragucunshura n'abapfumu rega bacucura abantu umuntu akaza akagucucura utwawe ngo uraho ngo urimo urakorera Imana n'umupfumu yaza akabigucucura kandi akakubwira ibintu by'ibicupuri bikanabaye kuko buri impano y'Imana shitani yarayifashe aragenda ufata pirate yayo niyo mpamvuga ngo umuhanuzi yari umuhanuzi nyuma aravangirwa shitani nta mana igira impano n'iz'Imana yafashe akajya agenda zipirate niyo mpamvu uri umupfumu urabyanyabye aje mu rusengero yawe umuhanuzi rero mube maso mukanguke hari ujya kumva ngo uyu nabonye kuri YouTube ngo ejo bundi ngo yaramvanye ngo yarambeshye ngo arambwira ngo mu amafaranga ndayamuha ngo none se uri kurira cyangwa uri kwicuza cyangwa uri mu ngaruka z'ibyo wakoze bantu namwe mumenye ubwenge mureke kuba nk'abana birwa bakinira agapira mukanguke mukure mumenye ubwenge musome ijambo ry'Imana niba mudasobanukiwe mubanze mwicare hasi sibyo ntago Imana yaje gukomeretsa imitima yanyu Imana igira ofisi muyishyiramo amafaranga data nyiringabo kandi nyiribihe utunze imbabazi ndasengera igihugu cyacu cy'u Rwanda ngo gihe umugisha umunyarwanda ku mudugudu hatuye umugisha umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda n'umuryango we kandi umugisha mu muyoborere ye kuko ni inshingano zikomeye wamuhaye benshi batashobora kandi benshi binanira ariko we kuba waramutoranije mu gihe nk'iki afite hakura abanyarwanda naho abageza kubera ko ari inkoni ikomeye y'ubutware wamuhaye komeza kumushigikira n'umuryango we umunezero ubashe kugera ku muntu wese uyobowe mu gihugu uho umugisha abayobozi b'igihugu bose staff y'igihugu ndetse kugera mu nzego zibanze uho umugisha umuntu wese abere mugenzi w'umugisha uwo bakorana muri ofisi uwo bakorana muri banki uwo bakorana muri NGO uwo bagendana mu buzima busanzwe uwo bana mu rugo uwo baturanye umuntu wese abera umugisha undi ari umuyoborwa n'uyobora uho umugisha abanyarwanda bari hanze y'igihugu kandi ubaho umugisha kuko bakwiriye kuza mu gihugu cyabo bisanga iwabo bagira indangagaciro z'abanyarwanda bamenye kirazira ibyo bakwiye gukora n'ibyo badakwiye gukora n'abana bacu n'ababyeyi bacu n'inshuti zacu n'abavandimwe ubahire kandi uho umugisha igihugu cyacu nutacyumva nk'uko ire kucyumva ahindura ibitekerezo kugira ngo abashe kumva ko ari igihugu gikwiriye kubera isi umucyo u Rwanda abanyarwanda umuyobozi w'igihugu twese tumurikira isi kuko idukeneye mu mucyo urakoze kugize neza nsengye bari kwa muganga abarwaza benshi barananiwe ariko baha imbaraga abarwayo bahagurutse baganga baha imbaraga abari mu nzu y'imbohe ndabasengeye kugira ngo nabuganire n'imitima yabo wese amenye umutima we cy'umushinja n'icy'umusaba data bari mu buzima bugoye barya bibagoye barya bavunitse barya bibababaje tabara abantu bawe kuko bagukeneye umuntu wese akubone mu buryo akwifuzamo icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza nge ndikuzo Emi nagira umugisha wo gusengana nawe muri iki gitondo sinagusengesha uti yange ahubwo nawe wansenge twasenganye muri iki gitondo Imana iguhe umugisha kandi Imana iguhire harabamamagara bambwira ngo pasteli oya nago ndi pasteli wapi nange ndi umufasha wawe ndifuza ko wagira umugisha ku bwanje nange nkagira umugisha ku bwawe tugashigikirana nicyo mba nifuza Imana ibahire rero kandi Imana ibahe umugisha
uyu munsi dusenge ejo dusenge kandi ntiducogore gusenga kugeza ubwo Yesu azaza. Umuntu wese Imana imuhira hagiye kandi Imana imwambika imbaraga. Hanyuma ushobora kunyweza ubutumwa kuri telefone yanjye, ubwo twabana ku rubuga rwa Nibature cyangwa se tugasengana tugira umugisha wo gusangira ibyo ngibyo. Niyo mpamvu uri bwuze kunyandikira kuri WhatsApp, telefone ni 07 wanditse 88 wabyanditse 60 54 44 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